mu guhinduka kwa bwa buzima umutekano warabuze umaje kubura byavuga butumwa najya kuri korana ataho ku mudama taramenyere ko ndi muri iryo vuga butumwa akambona mu yindi sura itari ya yindi nari nsanzwemo noneho ngira ibibazo yari itondaga ndetse dushakana twashakanye nta kibazo mbona ari umukristo ariko ubuzima bwaje guhinduka mbere umupagani tubana ari umupagani adakijijwe vango ubukubwira abantu ko nabanye n'umugore w'umupagani kandi ari umukristo nyuma tukaza kubana akijijwe ni ibintu bitangaje cyane n'ubuhamya burebure uko ubuzima bwaratunaniye rimwe umugore arankubita ankubita urushyi amaze kunkubita urushyi bishirira biraka mu maso aterura amashyiga ipasa arakubita ibirenge birabyimba ndirukanja gushaka umushumba wari unshumbye ngeze ku mushumba mutekereza ikibazo mfite maze kukimubwira arambwira ati ntago bishoboka icyo gihe mukuru wanjye bari aho hafi yankubise amaso umugore ankubise kuko asa nkaho wagira ngo yarabyiteguye kuba ari bugufaho ngaho ankubise urushyi ibishirira biraka antekereje uko nkizwa nari imbere yuko nkizwa nari imeze uko nagiraga umujinya n'ubugome bwinshi cyane ndi ngare mu rugo ko navutse ndi umwana wa gatandatu mu bandi 10 bivango imbere yanjye hari abandi bana n'inyuma yanjye hari abandi ariko mfite amashaga gatandukanye na yabo aho ndebye arebye uko umugore nkubise aravuga ngo sinzakizwa bakunzi ba Irakora TV maro imana abane namwe kongiye kubashimira mwige mudahwema kubana natwe kandi tuboneraho kubabwira ngo niba utameze neza wihangane kandi niba umeze neza ushime imana kubugihumeka ni igishoro cya mbere cy'ubuzima nkuko muri kubireba kuri kamera zacu turi kumwe n'umutumirwa umukozi w'imana umuvuga butumwa reka tumuhe kazi atwibwire muraho kandi mukozi w'imana mumeze mute turashimira imana ndabona mwabukereye umeze neza niko bisanzwe okay urugendo rwagenze neza yagenze neza okay kandi kubona se mutijimye kandi nzi neza ko mugiye kuvuga umugabo witwa Kristo turishimye kandi turashimira imana okay wakibwira abantu badukurikiye kuri kamera zacu ntago ndi umushyitsi cyane hano kuri iyi channel yego ndahasanzwe ushije twavuganye mbabwira ko nzagaruka kubahereza ubuhamya yego nitwa pasteur Habumunyi Bernard ndi umukozi w'Imana Imana yohereza umugisha okay pasteur wabushumbye iritorera nkorera muri Pentecote International yego hano muri Kigali hari ya Nyakabanda mu murenge wa Nyakabanda munsi y'urusengero rwa DPR ku rusengero ruri ku muhanda wow Imana iguha umugisha cyane ko ivuga butumwa cyacu kugira ngo turuke tubanza kwiragiza imana wafasha n'ubundi ukadusengera kugira ngo dukomeze ivuga butumwa ryacu ry'uyu munsi murakoze kadusenge imana yego turagushimye data mu izina rya Yesu tugushimiye umugambi wawe mwiza kuri twe tugushimiye kutwitaho kumanywa na nijoro kandi ukatubungabunga tugushimiye incungu y'ibyaha byacu watanze kuko watanze umwana wa Yesu Kristo kugira ngo abambwe tubamburwa kubitwe tubabarirwe tugushimiye umugambi mwiza wari udufite kuko warugambiriye kuzahuza abantu n'Imana kandi tugushimiye ko warugambiriye kutwubaka ngo tubishyanga rigari ubwoko buzima kandi abo watoranije icyubahiro nigikomeze kubicyawe bityo rero uyu mwanya turi muri rivuga butumwa turasenze kugira ngo ubane natwe tubere byose umucyo wawe n'umwuka wawe bikomeze kutuvira kugira ngo ubugingo bwacu bukomeze gufashwa n'ijambo ryawe kandi ukomeze kudufasha muri byose tubungabunge kandi umutekano wacu ube muzima tubangamye imbaraga zo kwa Satani mu izina rya Yesu Kristo icyubahiro gikomeze kubicyawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen aya murakoze cyane kanya kashize twari turi kuvuga ukuntu abantu bakurikira Kristo harimo abantu bamukurikira kubwa imitsima igihe cyarangiza kikagera bakamuvaho abandi kubwo kugira ngo abakize indwara ariko Petero navuze amagambo meza ngo twege tuzagukurikira kuko niwe ufite amagambo meza kandi amagambo y'ubugingo ni mubwo buryo ise wakureba pasiteri ubundi umuhamagaro we cyane ko hari agaseke batuzaniye nkuko watubwiye wabanje uvuga ati wari wakumbuje abantu kuzatugezaho ubuhamya ubundi wakureba cyangwa yakibaza ngo pasiteri ise ni muntu ki mu magambo make kandi wakurikiye Kristo kubw'ubugingo buhoraho ni byiza ariko tubwire ubuhamya bwawe bwo guhamagarwa kwawe byatumye Imana igere kwimikisha amavuta uba umushumba w'ubushumbyi itorero International Pentecote karibu umukozi w'Imana twese dukomeze dufashizwe hamwe
umuhamagaro nahamagawe wari umuhamagaro usharira mvuga ko washariraga kuko waranshaririye cyane natinze kubyumva ntinda kubyemera ariko bya ngomba ko mbyemera nsanga harimo ubushari bwari bukabije abandi kenshi iyo bahamagawe usanga ngo haraho bakoze ibirori njyewe nibyo nigeze gutegura muri bubyumve ntabwo byigeze binyorohera kubitegura ngo mbikore bikunde njya kuba umuvugabutumwa najyaga ngira iyerekwa ko nakijijwe 97 mfite ubuhamya burebure ariko ntekereza ko nzakomeza ngenda mbabwira ku buryo ubwo biri kose nzabuvuga kandi nkabumara inyuma numva tukiri kumwe n'iminsi ndiho kuva ubu ngubu kugera igihe cy'amasaziro ntekereza ko ari ubundi buhamya kuko turi ku ishuri turimo turiga ko bukeye nuko bwije bigenda bihinduka ndi umupapa ufite umudamu n'abana batanu abakobwa babiri n'abahungu batatu ngira ngo ndebye ntago habitekereza ariko bimeze ariko ndakuze umuntu uri mu myaka hafi muri za 40 ndimo kurengaho urumva ndakuze mwana gusize ubwiza urakaje na mavuta y'Imana ndavona nyafashe rero nitabye umuhamagaro w'ivuga butumwa ngizi yerekwa nijoro najyaga mbona njya ku ishuri nashika mu kigo cy'ishuri muri rya yerekwa bajya kumpa ibitabo nkabyanga nkasubira inyuma nkataha ariko nkataha ibitabo mbyanze ijoro rimwe na rose nakira ibitabo na bwakiye mu gitondo mfata bya bitabo nganiza abanyamasinsho twasenganaga ndabanga ngo mbonye bampa igitabo cya registre kinini cyane muri cya gitabo ko bakakimpereje nyirambuye ngo ninjire mu ishuri nige ngiye kubona mbona mfashwe n'amarira menshi cyane na cya gitabo nafashe nagifatanya amarira bwakiye mu gitondo mbiganiza abo twari kumwe uwo mugoroba naraye mfunzwe banshyira gereza ngeze muri gereza bakuzizaga ikipasi tarajya aho ngaho nari nguze imari kuko naracuruzaga yego nyigura n'umuntu ntazi ko yayibye oh hanyuma nyishyura 70,000 iyo mari nayitanze 540,000 urumva byari ibintu bikomeye kandi nge numvaga ari umuntu ngurishije ibintu nsanzwe nzi ariko simenye ko byasaga nkaho ari akagambane nisanze ndi gereza mfunze gereza nafunzwe icyo gihe yari gereza ishaka kumarana igihe kingana n'imyaka hagati y'imyaka 2 n'imyaka 4 nasengeye isengesho muri gereza icyo gihe nijoro ndavuga ngo Paulo na Sila abo bantu njye mbumva sinigeze mbabona ariko hari imbaraga z'abafunguye zibakura muri gereza numva arizo nkeneye kugira ngo zindengere bwarakeye barandekura ndataha abandi barabafunga bamara niyo myaka bagombaga kumara muri gereza icyo gihe nibwo natangiye umuhamagaro kuko numvise ububabare bwa gereza ndaye mu y'iryo joro hanyuma buracya mu gitondo nyivamo sibura pastor turajya kure muri gereza uzo ngo muri gereza abantu muri gereza babayeho bate barakizwa barasenga ubundi babayeho bate barabantu hari umuntu ushobora kudukurikira agahita umvagiza amatsiko se umuhamagaro Imana yemeye kumucisha muri gereza vuga gato ku mubabaro wo muri gereza ndebe bibabwire kuko ntago ari yonyine nafunzwe okay nafunzwe gereza zenda kugera muri eshatu ariko zititwa gereza kuko byabaga ari ugucamo by'Imana yankanguraga ukurikije uko nari nahamagawe yego iryo jero naraye mu buracya bumaje gucya ibyo ntari buvuge muri bwihangane ndabibabikira nzabibabwira ikindi gihe yego nsohotse muri ya gereza nibwo nagiye kwishyura ya mafaranga maje kuyishyura ntangira guhura n'ibibazo ahantu nacururizaga ngira ibibazo ntabona uko mbivuga ko byari bifite uburemere bundenze ariko Imana yari nyinjije mu ishuri ryo kunyigisha ibyanjye n'umuhamagaro nagombaga guhamagarwa nuko nagombaga gukora iryo vuga butumwa uko nagiraga ibibazo bimaraho umutungo nari mfite niko nagiraga imbaraga zirushaho kunyereka igihugu cy'iwacu no gusobanukirwa ibijyanye n'ivuga butumwa nabanye n'abanyamasengesho batandukanye muri icyo gihe njya mvuga ko njye mfite ubuhamya bwinshi nabivuga kubisobanura nanjye bwanjye bikananira nabanye n'abavuga n'abanyamasengesho bava angiye n'abatavangiye abahanuzi buzuye imyuka mibi nabuzuye umwuka wera turabana tumaje kubana ngeraho itsinda twabanaga nigeze mbivugaho ryagiye kwambuka muhazi bageze hejuru ya muhazi ngo bashaka kwigendaho nkuko Yesu yagenze hejuru y'amazi barari gita ba mbere bakurikiraho ko bagenda basa nk'abamazi abazamukaho basubira inyuma babona ko urugendo kwambuka bitari bukunde urumva nabaye mu buzima bwari bugutandukanye kandi bugoye uko ibintu byashiragaho niko nageraga inzara n'inyota byo kwegera Imana umuhanga umwe mu banditsi bitabo yafuze ibijyanye n'uburyo Imana ikuza abantu mu bigeragezo ikabareresha ibigeragezo ikabakuza muri byo kugira ngo babone uko bazamuka batera imbere mu byo ishaka kubagezaho
ndagize ibibazo muri ryavuga butumwa ngira ibibazo mu kazi nari mfite ngira ibibazo mu rugo n'umutekano nifite mu rugo ndawubura nk'ubujijwe n'umuhamagaro nari nitabye kurumva cyari igitabo kinini n'ubu ntekereza ko yenda ndakigereye ngezemo hagati ntago ndagisoza ariko ndabaraga ari igitabo kinini nari impawe kandi ninjiye mu ishuri ngomba kuryiga ngeze mu ivuga butumwa numvaga ngeze ahantu bishoboka ko nshaka kwidamararira nkatuza nkanakorera Imana bigakunda mpashyitse ahubwo nsanga niho mfite ibibazo biruta ibyo nari nsize mu kazi nari mvuye mu kazi kaje guhagarara kamaje guhagarara ubwo buzima mbubamo muri iryo vuga butumwa ariko Imana igende irushaho kunyegera impereza imbaraga impereza ububyutse bwa bundi bwampaye gukomera mu gihe cyari kigoye kancemo gatomba agace gatoya ko urushako uko byahise bimpindukana nari mfite umudamu nari narashatse tubanye neza dutuje tubyaye rimwe numva nta kibazo muri ubwo buzima bwivuga butumwa nari ninjiyemo rimwe ngiye gusenga umunyamasengesho umwe aransanga arambwira ati mbonye yereko rimeze rite ati ngiye kubona mbona madamu wawe apfa atari ko mbonye apfa afite abana bane simufite umwana umwe w'umukobwa nti yego nyuma y'uwo mwana umwe w'umukobwa muzabyara undi mukobwa hirya yaho mubyara uduhungu tubiri n'umukobwa w'inzobe uduhungu tubiri twirabura abo bana ari bana rudutamba mbuga mama wabo azapfa kandi ubuzima buzaba buhindutse nkuko n'ubu bisa nkaho bitoroshye koko nkuko yabimbwiye mu rugo ubuzima bwaresaga nk'ubwahindutse na n'umutekano mu rugo wahindutse ndetse n'ibijyanye no kubana mu rugo bihindutse mbona byose byampindukanye birahinduka umuhamagaro urazuka kubuza amahoro mu rugo n'uwo mwumvikanaga ntibikunde kuko umugabo ahamagawa kenshi umugore ntabahamagawe aba ari umuhamagaro w'umuntu ku giti cye turi buze kuganira ku ijambo riri mu byakozwe n'intumwa Pawulo ahamagarwa atunguwe na Kristo amukubita hasi abo bari kumwe ngo bumvishijwe ariko nabwo ntibamenye uwo bavugana Pawulo niwe amenye umuhamagaye amenye umufashe acyo ko aragira ubutwari abantu benshi mu kugeragezwa bakunze kutagira ubutwari bwo kumenya iki uri kumugerageza akagira ikibazo cyo kutamenya uwo bari uri kumugerageza uwo ariwe agatabo se paste ubundi wahamagawe ukijijwe cyangwa udakijijwe nari nkijijwe kuko harimo abantu banahamagarwa badakijijwe urabizi okay kumba rukijijwe nari nkijijwe kuko navuze ngo n'ubuhamya bwinshi n'ingaruka aho ngaho nzasubira inyuma gatoya nari muto yego nahamagawe ndi muto ku buryo ibyaha nakoze nabikoreye mu murimo w'ima mu gakiza okay mbatijwe kuko nakijijwe ndi muto mfite imyaka 15 yego noneho utangira guhamagarwa afite guhamagarwa nahamagawe ngeze mu myaka muri za 25 okay kuva igihe nahamagariwe mfite iyo 25 nyuma yaho icyo gihe narashatse nyine mfite umwana umwe ngira ngaho twaba dusubiye inyuma reka dukomeze aho twari tushyitse nta kibazo mu guhinduka kwa bwa buzima umutekano warabuze umaje kubura byavuga butumwa najya kuri korana nataho ku mudama taramenyere ko ndi muri iryo vuga butumwa akambona mu yindi sura itari ya yindi nari nsanzwemo noneho ngira ibibazo yaritondaga ndetse dushakana twashakanye nta kibazo mbona ari umukristo ariko ubuzima bwaje guhinduka mbere umupagani tubana ari umupagani adakijijwe vango ubu kubwira abantu ko nabanye n'umugore w'umupagani kandi ari umukristo nyuma tukaza kubana akijijwe ni ibintu bitangaje cyane n'ubuhamya burebure burebure kuko twabanye arapagana agera ku rwego rwa ndi rurwana agera ku rwego rwo guturugwa agera ku rwego ubuzima buhagarara mu rugo ariko nyuma Imana yaje kugira neza ubwo urumva ibyo ni birebire cyane ndamutse ngiye aho ngaho bwa bari ubuhamya bwihariye ukwabwo ubwo ndi kubatera amatsiko ikindi gihe nzabivuga ibyanye n'iby'urushako uko ubuzima bwaratunaniye rimwe umugore arankubita ankubita urushyi amaze kunkubita urushyi bishirira biraka mu maso aterura amashyiga y'ipasa arakubita ibirenge birabyimba ndirukanja gushaka umushumba wari unshumbye ngeze ku mushumba mutekereza ikibazo mfite maze kukimubwira arambwira ati ibi ntago bishoboka birasaba impano zitanditse muri bibiliya kuko ibi ntago mbiziho kanguhe ibaruwa ujye kureba ubuyobozi mpagarariye ihohoterwa mu karere ugende nushyikayo mu buyobozi bari bugufashe icyo gihe yampaye ibaruwa njya kwa EPG ngeze kuri EPG ndayimuhereza arayireba nyine inoherejwe n'ushinzwe ihohoterwa mu karere ngaruka mu rugo icyo gihe mukuru wanjye bari aho hafi yankubise amaso umugore ankubise kuko asa nkaho wagira ngo yarabyiteguye kuba ari bugufaho ngaho ankubise urushyi ibishirira biraka antekereje uko nkizwa nari imbere yuko nkizwa nari imeze kuko nagiraga umujinya n'ubugome bwinshi cyane ndi ingare mu rugo kuko navutse ndi umwana wa gatandatu mu bana 10 biva ngo imbere yanjye hari abandi bana n'inyuma yanjye hari abandi ariko mfite amashaga gatandukanye na yabo aho ndebye arebye uko umugore nkubisa aravuga ngo sinzakizwa
ngo gukizwa cyane bitera ububwa turaganira aho ngaho aburi inama mpa buri bitekereza mpereza ariko nibuka ko ari ivuga butuma ririmo kubitera ari n'umuhamagaro wabiteraga navuye aho nari ntuye ni mu kirahandi mpimuka afite ibibazo ubundi se mu gomaro kawe imana kubwiraga ko iguhamagaye woye impamvu utayumviraga ngo ukore ikiguhamagariye wa nuko hari byitakoraga cyangwa byaterwaga n'iki mu buzima busanzwe guhamagarwa k'umuntu ahamagarwa n'imana nibyo ariko akaba afite condition ibiryo agenderwaho kurije imana yo kubwira ngo nurugero ndashaka ko umbere umuririmbye wabyanga mu muhamagaro w'indi imana ikica umwana wawe kugira ngo igushyikire wowe cyatumaga imana ikugira gutya guhonda yagushakaga mwiki ibyo ari byo byose niyo hariho kubyumva hari igihe ugira ibibazo by'ibyo tumva neza none ukagira nibibazo by'icyo uhamagariwe utarimo kukora kwa rwo umuntu ahamagarwa ugahita ushyira mu bwenge bwawe none ukumva uburyo uhamagariwe ariko ukwiye gukora nyamara imana akaba atari kishaka gukora yaragucuraga yo kuvanga muri make ni nka kwa kundi umuririmbyi aririmba uvuga ngo ayi imana ndondora umenye akavanga umvu gutira uncure inkamba zimvemo nanyina nifite inkamba ari zindi uko mubazo nari mfite kutumva neza ubwo ningarukaho ngaho ndasa nk'usubira inyuma utume mbaho ubuhamya ubwo ntinarisaga n'uwasimbutse njyewe mpamagarwa nitaba ibijyanye n'umurimo w'imana nitegura ibijyanye no gushaka nahuye n'ibibazo byari bigoye narasabye umugeni nibashe kumusaba ariko musaba ntasinze bivango nakunze mbere y'uko nsenga noneho nkeneye kujya gusenga muri hangana turimo gutanga ubuhamya bugaruka inyuma ndimo ndabuvuga bugaruka inyuma ni bwinshi cyane kubumara inyuma urumva ni ibintu ntago wabirangize cyangwa kuzongera bara kubindi noneho icyo gihe ubwo ndi kuvuga ikijyanye no kutumva no kutumvira n'iki nacyo warumbashijeho umukobwa ndamukunda amaze kumukunda nitegura ko ngiye gufata irembo imfata igihe cyo kujya gusenga amasengesho y'iminsi ibiri nyasoje maze nk'ibyumweru bibiri ndaryama nijoro mbona umugeni nagiye gusaba uwo banzaniye ntagariwe mbona banzaniye umugeni utari wa wundi njyewe nari niteguye ko bari bunzanire wo nakunze ngabwe nzi banzanire umukobwa mugufi ya w'inzobe utukura cyane undi yari imibiri yombi kandi ari na muremure murebye mbona siwe bampaye ngira ikibazo cy'uburyo bampaye umugeni utari we noneho mashe kukigira mbaza wakaba yari nka data bukwe baraho ngo kuko nta babyeyi yari afite se bari umuhagarara yarambwiye ati ntagari nge ibi bifite uwabikoze kandi ubifite mu nshingano nta nicyo nshaka kubihindura aho urihangana nkangutse muri zanzozi ibitekerezo nge binyereka ko imana nta kintu wayisaba ngo ikikwime numvaga umutima nari mfite ariko washukaga ko nta kintu wayisaba ngo ikikwime ariko dusaba byinshi ikaduhitiramo ibidukwiriye tugasaba bikeye ikaduha byinshi duhereje ibifite umumaro kuko niyo ireba ibidukwiriye akaba ari nako wenda naha inama ku bantu bakunze gusenga n'ujya usenga ntugakenere kuko ubishaka ariko bigenda ahubwo ujya uvanga ibyo data aba twese ashaka ubushake bwawe imana aribwo bubaho kuri njyewe abantu benshi iyo baganira ku bushake bw'imana babuvugaho bakanabuvuga nabi bakavuga ko busharira ariko impamvu ubushake bw'imana busharira ku muntu nuko aba ari mu nzira itandukanye n'Imana irimo gushaka ariko uri mu bushake bumeze nk'uko Imana ishaka biraryoha kuko uri mu bushake bw'Imana ariko iyo uri mu nzira Imana itarimo gushaka ugira ibibazo by'uko byanga byakunda bigusharirira noneho icyo gihe twatangiye umushinga nahise mva mu ryayerekwa numva nta kimana yanyima nkiyisabye ntera umushinga wo gusaba maje gusaba numvaga butazarenza amezi atatu ane mu mezi nk'abiri ndi kubara nk'ukwezi kumwe ngo ubukwe bube ntungurwa n'umunyamasengesho ntazi arambwira ngo ndabwiwe ngo ufate igihe cyo gusenga kuko umugeni wasabye afite ibibazo ntago byatinze nagiye muri ya masengesho uwo munsi yarabimbwiye ibyo nihuta kubyumva ko byari bigarutse narigeze guhura nabyo mfashe ya masengesho ngo nyasoze ntashye nsanga yararongowe bamuteruye iwacu ni iburasirazuba mu Mutara habaga iyo ngeso ijyanye n'iyo guterura umugeni baramuterura baramutwara nsanga yaragiye baje kundimurira hirya yaho namenye amakuru yarateye ubwoba kuri we mu buzima yarimo n'ibibazo yahuye nabyo ariko ntiryari isezerano burya yitari isezerano ibyo wakora byose ushaka no kubigerageza bitari bukunde aho ngaho hari ibibazo noneho ngarutse hari narindi ubwo urumva sinigeze numvira narasabye sinarongora baranyerekanye urumva nahuye n'ibibazo byinshi byo kutumva mu buhamagaro wanjye rero nagize ibibazo bijyanye n'ibyo kutumva cyane akaba ari nayo mpamvu mwivuga butumwa mfite iyi mbwiye insanze kambwira ngo bivuge mbivuga uko bimbwiye ku mpamvu z'uko nahuye n'ibibazo byo kutabyumva neza no kutumva neza icyo yashakaga kumbwira nkagenda mpura n'ibikomere byinshi cyane bivuga ngo nahuye n'intambara n'urugamba rutari runyoroheye muri uwo muhamagaro wanjye
ubwo aho naringarutse inyuma nzabibabwira uko nabaye umusore mpumurize n'abasore na nabakomeze mbabwire ngo umwami imana navuga ujye witondera icyavuze ko ijambo ry'imana niko rijya rimbwira muri Yohana bice 12:23 bavuga ngo umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye ngo na data azamukunda tuzaza hari tugumane bivuga ngo kutitondera ijambo ni kimwe mu bintu abantu bahura nabyo none hakarifata uko yumva ashatse kandi ijambo rye rifite uko ribitegura ntago bajye barigoreka ntago ari n'ikintu uvuna ngo uvune uko ubishaka ntunakigoragoza uko ubikeneye ahubwo ni ijambo rigororotse ijambo ry'Imana ko ritubwira ngo hazaba inzira nyabagendwa ngo iyo nzira izaba ari yo kwera abandi imitima ntago bazayinyuramo ahubwo izaba ari abantu bagize gute Imana dufashe kandi tugire neza rero muri ibyo bibazo naje kugira nyuma yo kugira ibibazo by'urugo nyuma yo kugira ibibazo by'ubuzima busanzwe Imana yaje kumfasha impagurukiriza ubundi buzima impereza n'amasezerano yari yaransezeranije mpabwa akazi karakazi ka dekorasiyo nkora dekorasiyo y'iburasirazuba nzwe n'abantu benshi kuko nakoreye abantu bakomeye n'aboroheje mu kazi nakoze nkundwa n'abantu n'abaturutse hanze nabugingo n'ubu ntakibikora barampamagara kuko nahuriyemo n'ibibazo byinshi cyane bivuga ngo nyuma y'iryo vuga butumwa amaze imyaka iri muri 15 iri kurenga byaje kuba ngomba ko mpamagarirwa umuhamagaro wo kuba pasteli noneho igihe cyo gusengerwa ngombe pasteli ndimo mbyitegura babimbwiye igihe kinini cyane tujye gusengera abapasteli twumva umuhamagaro nawe byakunda ngiyewe nabishyira mu mibare yanjye ubwo aho ndasimbutse ariko uvuza akantu umva nabwo hari akantu minahise nsobanukirwa ari umuntu wese yakibaza ise aho ngaho ugiye gusaba umugeni wawe turacyari mu muhamagaro ugiye gusaba umugeni wawe bakakugurande bakaguhereza undi ese waramucyuye waramuretse cyangwa waje gushaka undi uvuze reka aho kandi uvuze nibutse kuko ukubuka uvuze umuntu wese yahita agatekereza ubu yahise abigenza ati nababwiye ko mfite ubuhamya bwinshi nyuma yuko mbonye umugeni bampaye atariwe nkaza gusaba nyuma bwa bukwe nasabye ntibutashye akarongorwa n'abandi naje gushaka umudamu ari wo nguwo twabanye waje gushaka undi mudamu wundi umukobwa wundi utari uwo nguwo uri mu mugambi w'Imana kuko yari igambiriye ko tubana noneho mu bibazo nagize rero muri ryavuga butumwa nagize intambara ibaza ngo umukobwa nakunze ntibyigeze bishoboka ko tubana mana wanyerekaga ko atari umugambi wawe n'umpaye mu mugambi wawe aje kungerageza ku buryo ngeze kuri runo rwego ariko narebe uko twakundanye ari njye umwirambagirije twamaranye imyaka ibiri ndi kumurambagiza ko namaje umwaka mfite ikibazo kijyanye n'igikomere cy'umutima ntashaka no kugira umukobwa nsuhuza kuko urumva nari mfite igikomere kandi noho nari naragitewe n'Uwiteka wagize gute wambwiye ayo makuru anampereza inzira yabonaga bitanakwiriye ko tuzabana ariko igihe cyo kunyomora aranyomora ku gikomere bivuze neza arakabyara Yesu mwene Dawidi igitare cy'amahanga ngo ninjye wagukomerekeje rata ninange zakomora Imana igumugisha Imana ishi ngo umuntu wigisha ntuwigishwa ngo bagabane ibyiza byose abantu urancokoje Imana iguhereza umugisha nuko ndimo ndabivuga mbiziga kuko numva tugifite umwanya wo kuzabivuga ari byinshi noneho nkibaza uburyo umukobwa nakunze tutabanye noneho Uwiteka mpaye gukunda nyumba y'icyo gihe akankubita atandusha ibiro noneho narasomye ijambo riri mu bakorosayi cyo cya mbere 12:23 aho ngaho akavuga ngo kuko mwapfuye bivuga ko umuntu atarapfa ngaba akaba akiri muzima afite urugingo ari muzima urukubaka ntibikunda kuko kubaka urugo bisaba kwihangana gukora ivuga butumwa bisaba kwihangana kubaho mu gakiza bisaba kwihangana buri kintu cyose urimo mu gakiza kikubaza icyo bita kwihangana iyo utabifite utabibashije no kubona ikamba biragoye kuko biri irambwira ngo hahirwa umuntu uhanganira umugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba kuri buri kintu cyose hagomba kubaho kwihangana iyo bidakunze mvuze ibijyanye no kuba pasteri kavuga uburyo gushumba abantu b'iki gihe bisaba ko ufite kwihangana ukugwije bimeze nka Kristo ko Kristo yavugaga ko ariwe tugomba kwigiraho urumva ubwo n'ubundi buhamye nanone ni ibintu nuko guhamarwa kwa birakomeje njya muri dekorasiyo ikamara akazi mpaye keza kuko nakinjiyemo ari keza mbona ngakunze gafite n'amafaranga ngira abakiriya ku buryo navaga ku itariki ya mbere y'umwaka mfite abakiriya kugera ku yindi tariki ya mbere imyaka nk'itanu ya mbere ndi gukora nakoze neza ndakomeza ngeze nka 2017 ninjira muri 2018 nibwo nari ninjiye kuba mu muhamagaro wo kuba pasteli waje ari umuhamagaro usharira noneho bambwira bati we pasteli nakora imibare nkasanga icya cumi cyanjye cyonyine cyahemba umukozi ese pasteli umuhamagaro wo kuba pasteli wakura kuntu byibushye akara no kumeza ubundi washonje inzara kuriyo
ubwo nubundi buhamya bwihariye bwihariye cyane niba hari ikintu gishonjesha kuruta ibindi bintu ni umuhamagaro cyangwa nivuga butumwa sharitera ubwoba ibyo ninza ko bivuga ntago ndi gutinyisha abashaka kubijyamo ariko nubundi ijambo ry'Imana rirabivuga mu migani ko inzira y'abakiranutsi itatambika izamuka ngo harazamuka ntago hari ugutambika niko bimeze yego rero ivuga butumwa ryanteye ibibazo byinshi cyo kora rimpa n'izindi mbaraga ntari mfite rimpereza n'ubwenge ntigeze niga mu ishuri kubera ko buri kintu cyose nacaga mu cyagira ubwenge kinsigira kikagira n'ukuntu kinkangura naringeze ahantu navugaga ko umumama umwe yigeze rimwe ampanurira akambwira iby'urupfu rw'umudamu w'iwanjye abantu benshi ahura n'ubwo butumwa agahita atangira kurambagiza akumva ko ubwo Imana imubwiye ko hari uko bizagenda kandi afite n'intambara mu rugo ahari yarambagiza agahita atangira gushaka undi mugore bazabana ngewe ntago ariko byagenze nasomye cyanditswe cyo muri Yesaya ibice 37:8 havuga ibijyanye n'ibya Hezekiya abwirwa uburyo cyagomba gupfa hanyuma ndavuga ngo birashoboka ko Imana ishobora kwisubiraho umuntu afite impamvu yayeretse birashoboka ko umuntu ashobora gusenga Imana ikagira gute kagira ikintu ihindura nafashe umwanya wo gusenga nkora amasengesho yo gusengera umudamu ndanavuga ngo niba umwe mpamagarira kubwiriza abantu butumwa bagahinduka kuki uyu mugore atahinduka Imana yaje kumumpindurira imumpereza afite agakiza imumereza yuzuye umwuka wera ariko uvuza kandi kandi biza gushyashya unyibukije kandi kandi ubundi ko wavuze ngo ubwa warakunze ntiwasenga kubgawe urubyiruko rudukuriki abajene bifuza kwa barambagiza eske ni byiza gutereta none ugasenga cyangwa ni byiza gusenga nyumugatereta ijambo ry'Imana rivuga kubijyanye no gushaka karambagiza no kurambagiza rivuga ko umugore mwiza abera umugabo ikamba iyo uri mu migani ku gice cyaho cya 31 rivuga ngo umugore wo mugore nk'uwo wamukurashye yego rikavuga ibigwi by'umugore iyo ngeze aho ngaho mvuga abagore babaye intwari mu butwari bwabo bakoze ibintu bikomeye cyane bitemo ba Debora harimo ba Esteri harimo ba Abigayeli wari umunyabwenge Esteri yari yarashakanye n'umugabo bashiki banjye bahabwa Ahasuwerusi bashakana afite igikomere cya Vashiti bari baramukomerekeje reba uburyo yamutwaye reba nuko yitwaraga barahari ba Sisera bakoze intambara n'urugamba rwari rurerure njya mbabona muri Bibiliya bari hejuru ya 5 babanyabwenge kandi b'umutima bafite n'ubutwari bakoze n'ibindi bintu bikomeye utatekereje ikijyanye no gusenga ukumva ukwiriye kwiyobora iyemeze bizakurikiraho hanyuma niba wabonye ko igikwiriye ari ukusenga senga noneho nyuma yo gusenga rero hari ibibazo tugunze kugira kubera kutamenya neza umutima w'Imana ukusenze no muzarebe no muri banki bisanzwe iyo ukeneye mo credit ntago wandika ngo ugende bahite baguha bagenzura ya dossier yawe bakajya gusura ingwate watanze n'ibindi bintu ugategereza igisubizo gusenga no gutegereza kurindira ukagira naho urindirira noneho hari ukuntu umuntu asenga nonaha nimugoroba avuye mu masengesho mu gitondo bwacyo agahagarara Nyabugogo cyangwa mu wundi mujya akajya kureba umukobwa umeze nk'uko ashaka bitewe n'uko afite ukuntu yabyifuza muri we mfite ubuhamya bw'abantu benshi batandukanye maze iminsi ndi gukora ivuga butumwa ryubaka ingo zisa nk'izagiye zitandukana mpeka akenshi mwivuga butumwa nahamagariwe ni ivuga butumwa ndimo gukora ni ugusa n'ingo zagiye zisenyuka mfite imiryango iri kugenda ibana imaze imyaka 3-4 batabana mfite abari bamaze hafi umwaka wendaga gushyika batabana akenshi iyo mbivuga ndavuga ngo nzababazanira kandi bagiye basubirana kwa Satani bahagurukiye gusenya ingo none bivuga ko n'abarambagiza bakwiye kuba bari mu mwuka w'amasengesho kubera ko ku maso ntusha kubasha kubona umugore mwiza noneho no mu muhanda ntiwashakiramo umugore mwiza ntuza ahabu yigeze abyishuka ngo agiye gushaka ashaka umugore w'umunyamahanga muzanira ibigirwamana kuri ya ntambara ya Eliya yarwanye byari ibibazo bijyanye ubwo igisubizo cyiza ushatse kugaragaza kiravuga ngo byiza cyane senga utanabibashije gusenga wakisunga abanyamasengesho bakagusengera kugira yuko kugira ngo niba bishoboka kuko kiravunanye gufata umuntu mutigeze mureranwa n'abo mwareranwe mwavukanye munsi rere rimwe munaniranwa mu rugo noneho mukabana kandi byiteka mutazatandukana
yakutagangaza bivuga ko bisaba kuba nibura biri mu mugambi w'Imana bikaba bitari mu bitekerezo by'abantu kuko ari ukuntu bireba ukabona hari igihe byanze pe birango ugasanga umugabo yashatse umugore utaruwe muri make yateriye rubavu rutarurwe n'undi yateriye inkweto itaruye reka nkoreshe nk'iyo mvugo mu mibanire bikanga ntibikunde turakomeza muhamagara yego haraho bigeze nuko kwa pasteur turakomeza muhamagara wanjye rero ngezemo muri kakaze narindimo ka decoration imana yande bigasanga ntago nzadekora igasanga nzakora ivuga butumwa yego noneho nange nari bivuga butumwa nakoze n'amasinyisho nasenze nkumva aho nari ngereye ahubwo ndi mu bihembo n'ibisubizo by'iby'Imana yampaye nkumva akazi yampaye keza imirimo ndimo gukora nakundaga decoration kandi nkanayibasha nari narayize mu buryo byasaga nkaho ari impano Imana yanyihereye nkanigisha abari budekore gukora indabyo kudekora bisanzwe nkateka nkagabura mu birori nkakora keke nagiraga amafuru n'ibindi bintu nuko rero umuhamagaro Imana yabarahamwe paste mu bibazo nagize aho ngaho muri iryo vuga butumwa bivanze n'akazi ka decoration nari mfite nakize ibibazo ku buryo natega ntera tente esheshatu zicaje abantu 190 cyangwa 1000 umuyaga ukaza ukaziterura ukazikubita zose ukazikonyagura kandi iryo joro nkaba narayimbi rose nabibonye mu kazi nakoraga nitwa umunya w'ibibazo hahandi n'imodoka yapfaga yegereje aho ubukwe buri bari ku gasozi hazamuka bisaba gupakurura tukikorera ku mutwe mwakwiteraga umutera mwako nagezeho nitwa gutyo ngirana n'ibibazo n'abantu benshi cyane bya bindi birenze ku buryo nafashe igihe cyo kubwira abantu ngo mumbabarire ariko aho kugira ngo abakiriya babure kubera iyo mpamvu ahubwo bakarushaho kuba benshi 2020 ngiye kwishyika nibwo umwuka w'Imana yansanze arambwira ngo nta kazi ka decoration ufite va muri decoration mva muri decoration nkora iki mbere yuko nshyika aho ngaho 2018 nagiye gusengerwa ku pasteri noneho mbyemera numva ari umwanya w'icyubahiro sinabyemera nk'umuhamagara ahubwo mbyemera nk'umwanya w'icyubahiro mbyinjiramo nk'umuntu uhawe umwanya atitire numva ibihenze numva ari ibintu byiza numva ari umungara numva ari ibintu bishimishije kandi numva ari iby'icyubahiro uti wagize ibihe bibazo basengiye nko ku cyumweru mu kindi cyo mu byumweru bibiri ntangaho ubutumire bwo konfite ikirori nzakora ntegura ikimasa tuzarya nandika invitation 300 niteguramo n'amakorari numvaga nzafite abantu 1000 ndimo mbyitegura muri icyo cyumweru mu cyumweru cyabanjirije icyo ngicyo tugiye kwinjira mu kizaho mu cyo kirori mfusha ubukwe kumbaga mu musirikare ta bwa mbere y'ubukwe hahandi baje kumpiga inshuro nk'eshatu enyeshanu njya kuri ribu kubarega ko namenye ko nshaka kugwa muri urwo rugamba ngeze kuri ribu baranyakira bamaje kunyakira mvugana nabo mbabwira ikibazo mfite bahamagara umusirikare aho yakoreraga araza hashyitse tugirana ikiganiro ariko ababazwa mu buryo nagiye kumurega kandi ngiye kumurega narishinganisha kuko nabonaga nta kindi ndi bukore akazi yari yampaye kari gahagaze 440 yari yarampaye 400 hasigaye 440 nari nayafite ngo nyamugaruze nubwo nakoze byinshi bisabwa mu buko hapfuyemo kari akantu gato nako kavuye kubyanye n'impamvu zabo bwite bari bafite ko bakubise umukozi wabakoreraga abisigaho ngaho kandi atari njye bari bubikore ari nakure ntanahari urumva impamvu yari isa nk'iturutse kuri we agiye kuvuga aravuga ngo ndashaka amafaranga 540 avuze 540 amarira araturika nibuka ko mpamagarwa kwivuga butumwa natanze 540 noneho ngeze ku pasteri basengeye nitegura gukora ikirori nari ntaramenye icyo mpamagariwe kuko numvaga ari umungaro mpamagaye kandi nkumva nange ari umwanya w'icyubahiro mpawe nkurikije imirimo nari narakoze uko yanganaga kandi nkumva nifitiye n'akazi nta n'impamvu mba mfashe 540 maze gufata 540 nyishyura wa mugabo ariko ndirira marira aho kuri gereza nishyura na 540 ndagenda ubwo bibaye miliyoni n'amafaranga ngahe 180 ntanze kubyanye nivuga butumwa narababaye ariko maze ko babarambabara mbere yuko sobanukirwa impamvu mvuye aho ngaho cyakirori ntago nagikoze kuko ibyo nari bukoresha ikirori nari mbitanze noneho ikindi kandi nimenye ko bitari n'igitaramo cyangwa ikirori ubwo nimenye ko mpamagariwe kugira gute gukora ivuga butumwa muri mugoye cyane hanyuma ibyo maje bimaje gucaho ntago nigeze ninjira cyane uko Imana yashakaga ko ninjira muri rya vuga butumwa ko numvaga nzabikora byoroheje uko nabyibwiraga hari igihe umuntu yitaba umuhamagaro agatekereza ko ari bukora uko abyibwira kandi ijuru rifite uko ribitekereza cyangwa rifite uko ryabiteguye agomba gukora rya vuga butumwa ijambo ry'Imana rirambwira muri Abaheburayi 12:22 ngo kuko
yaraswe n'igicu cy'abahamya bivuga ko harimo ba Eliya turiho umwuka wa ba Eliya tukabaho umwuka wa ba Enoki tukabaho umwuka wa ba Stefano iyo Stefano areba turimo gukora ibyo takabaye ari buko we yakabaye ari buko ritwe tutarimo gukora ko igicu kitugose ni cyabo ngabo Eliya yakitegeza kareba ubutware Eliya ngo yigeze akora ibintu by'ubutware mu muhamagaro yahamagawe ageze kwa Ahabu ngasanga barishimye barabyina we yibera mu buvumo kandi ndabyibuka ibintu bari bafite aho ngaha asanganye bafite ibintu bigezweho kandi imvura yari yaragwaga nta kibazo bafite aravuga ati ntago nabivuganye n'uwiteka ariko kubera irifuhe ry'umurimo w'Imana n'imyaka 20 ninga hishize umurimo w'Imana urimo gupfa ijambo ry'Imana ritavugwa abahanuzi babica imvura ntizongere kugwa arayibika ari kandi nta nijwi ari yumvise ntago yari yumvise ikintu kireti ishaka ryamufashe ibaje kumufata aravuga kubera iyo mpamvu imvura ntizongere kugwa Imana ihimba ngari gendera ijuru ryamaze ati ukoze ibiki aravuga ati ariko wite weho ubwawe nta nubwo ntago ubona ku myaka 20 hishize ijambo witeka ritakivugwa abahanuzi babica ari bibazo ndafashijwe No no Eliya ngaravuga ngo nta nubwo ari byo byonyine asubira ubu ndajya kwa Ahabu ntago yaragiye giye kwirukana imvura itagase kuyibaka yaragiye gufunguza kubera ko ntago bari bakibona ibyo kurya mu buvuma aho babaga ariko hashyitse arebye uko badamaraye n'ibigirwamana bafite byazanwe na Yezebeli atwara imvura ngasubira n'ikimara gitoragura nacyarongera nakijyana aravuga ati n'agasubira akijyana atabitewe n'uko uwiteka bavuganya ahubwo kubera ishyaka ishuri rimwitegereje ngo risanga naryo ariko ryagombaga kubigenza ryiyemeza guhagararana nawe aho ngaho ukamubwira ikindi ngafata urugendo amaze gufata urugendo ngajya ku kagezi ageze ku kagezi uwiteka abizi ko ari ku kagezi ngo n'amazi arakama mu kamera hahicaye nuko byagenze ubwo ari mu ishuri ryitwa umuhamagaro yari arimo aho ngaho igicu kidutwikiriye rero ni cya ba Eliya na ba Enoki na ba Aburahamu n'abandi nk'abo ngabo ibirimbwira iki irambwira ngo abo ngabo bapfuye ngo batarahabwa ibyo basezeranijwe hari ukuntu umuntu yicara akadamarara nk'umuntu utegereje amasezerano kandi ngo abatubangirije ngo bapfuye batarahabwa ibiki ibyasezeranijwe Imana dufashe kandi Imana tugire neza nafashijwe nanjye yo mvuga ndafashwa Imana dufashe kandi Imana tugire neza ijuru ngo ryitegereje Eliya mu bintu yakoze risanga adakwiye guhembwa etaje risanga ntakwiriye indege risanga ntakwiye amadolari ngo kubera ko hari umudugudu babonaga ubatera kuzinukwa ibindi ngo rimwoherereza igare ry'umuriro Imana idufashe kandi Imana itugirire neza igare riraza riramuheka riramwijyanira rimaje kumwijyanira ariko yari yageragejwe n'umuhamagaro igihe kimwe umuhamagaro ugeze umuryamisha munsi y'igiti cy'umurotemye Imana idufashe uyu mugabo reka musirike mureke aho ngaho hanyuma nkomeze mbabwira uko naje gusoza aho ngaho muri iryo vuga butumwa narindimo byaje kunkomerana cyane ariko ngeze aho mfata umwanzuro ndaniyemeza ko ngomba kubikomeza urabyemera noneho mbyemeye amafaranga arakabyara aragatsirwa nuko umuririmbyi yaririmbye arankurura n'umuhamagaro urankurura nshyira no mu bwenge nk'umuntu wari ufite umuryango nakomeje ibyanjye n'akazi kashakaga amafaranga ubwo ndi kuvuga ibyanjye no kumva umuhamagaro ukuntu bivunana cyane kandi mwumva inkoni nari nkubiswe uko zanganaga 2020 rero ntegozwa mbwirwa byukuri ko ngomba guhagarika akazi nafatiwe n'amarira mu modoka n'indi mu kazi nari mpetswe n'umugabo umwe w'umudiyakoni ari mu modoka mvuze ibyo byonyine sinavuga uburyo nari mfite imodoka nkabura uko yagiye nari mfite moto bayiteza icyamunara ngiye kwira basanga nta n'igiceri cy'icumi ndi bubone muri za ntambara nari ndimo nari mfite ibijyanye n'ibikoresho mu kazi birayenga neza biraguruka birashira sigara wigeze mbaza ngo nigeze nsonza narashonje mu buryo ngewe nigeze kurya ibirayi bivuye mu rutoki twabihingiye babisekuye mu isekuru utaza kugira ngo wenda n'ibi ngibi by'i Kigali tuvuga ngo umuntu yashonje ngo yabuze irindazi ari irindaza abona gutyo ngewe naciye inshuro nahinzeho mbiziho ko umuntu atunga no guhinga urumva nahereye kure naturutse kure turi kujyagana ku musozo nibyo cyane ko uzongera kubana natwe mu magambo menshi nyemerera ugire ikintu ubwira umuntu uri mu muhamagaro aho ngaho muri hangana amatinde gato maje kwakira umuhamagaro wundi kuko bwa mbere urumva nahamagara ibivuga butumwa nyuma mpamagarwa n'umupasiteri noneho muri bwa upasiteri nahamagaye nk'umunyamasengesho ariko wumvishe ndimo kuva ko nsengera ingo n'abanyamatorero n'abanyamadini n'inshuti z'umusaraba nkafata ayo masengesho kuko nigeze ngira ishyaka ryo gushaka kumenya imbaraga zirwanya itorero imbaraga zirimo n'ibibazo bihari n'intege nkeya zibuhe n'ibere bw'iminsi y'imperuka
noneho mpamagariwe ibyo ngibyo icyo gihe nago byaje gukunda ko mpama mu ntara nazamutse njya mu mugi ngeze muri Kigali ninjira muri business nakoze restaurant ahantu bita nko mu rugo hari ya Kicukiro restaurant iruhande rwa gare 2020 yansanze ariko kazi ndimo gukora umunyamasengesho araza nsanga ngo nakunze kuvuga abanyamasengesho n'abahanuzi nemera ubuhanuzi hari abantu benshi bakunze kuvuga ibyo niyerekwa n'abahanuzi n'ubutumwa ukumva nta byitayeho akanavuga nk'ibitariho ariko burya numva bavuga pirate ujye wibuka ko hari na original ahubwo ugira amatsiko n'amakenga byo kumenya original ko nta muntu ushaka gucuruza pirate atagize gutata pirate original hari bahari original bivuga ngo ibintu uzabona ukabona bi pirate bya nyine by'umwuka wera baba babyiganye ibintu bizima bihari bisaba gushishoza no kureba neza ukanashishoza ugenjije ibyatsi ko ijambo ry'Imana ko ritubwira ngo ntiduhinyura ibihanurwa ahubwo tugenzuze ijambo ry'Imana arambwira ngo kanuna urunuyu z'Imana yari kumereje ngo soka muri umunsi wihute ngo kuko mutinda ngo rurimo rutangirire kurya mu maso ntago natinza aho nari ngeze mu gihe cyo kumva ndazinga maze kuzinga guma mu rugo mu kwa gatatu dutangira na covid yaje maze iminsi nka 15 kakazi ngahagaritse kandi ngahagarika nta kindi kintu mfite ngiye gukora ariko narateguzwaga hirya aho rero nambaye imbaraga zo gusenga no kuvuga hanyuma ngeze muri ryavuga butumwa utuntu twose nareyabeshaga amaso natekerezaga nk'ubuzima ko bishobora kubaho biragenda kandi bigenda mfite umuryango abana barimo no kwiga ku mukobwa wanjye mukuru arimo wa mbere secondaire urumva nkeneye n'amafaranga yo kubafasha kandi naryavuga butumwa ngomba kandi buri kore ibyo mpagarwa gukora barabikinze insengero ntizizongera umwaka warashize ntago mu byo ndi guhamagarwa gukora n'imirimo ndimo gukurwamo hari ikintu gifatika ngiye kubona ko ngiye gukora hose harafunze byasabaga ko mba nziranye cyangwa mvugana n'umpamagaye cyangwa mpamagariye nka kimenye shyira amavi hasi ndasenga maje gusenga inzara nibwo yamfashe noneho numva inzara inzarira njye no inzara kukurya uri kureba etage ikakurya uri kureba amafaranga atavuga ngo urareba imibyare cyangwa ureba ahantu hari imyumbati y'abandi cyangwa n'ikindi kintu ikakurya utari bukate ngo usubire aho wavuye ikakurya bari bukwirukane mu nzu wakodeshaga kandi udafite icyo uri bwishyure ukajya kubaza Imana icyo uri bwishyure udafite ahantu kiri buva ari igitangaza by'Imana iri bukore mbana n'Imana mu buryo bw'ibitangaza yanyigishaga kugira ngo ndebe ko abantu bashobora gusonza kandi bavugana n'Imana umuntu ashaka kubwirirwa avugana n'Imana narayasenze igeze ahinca ku kijyanye no gusengera ibiryo n'inzu irabinshakira inshakira ukombaho ime ibyanditswe byera binyemerera ko mfite itike yo kuriraho ku buryo guhangayikira ibiryo byavuyeho nizo ntambara z'akazi zivaho mfata n'umwanzuro wiyemeza kuva mu kazi kandi nakora kugira ngo ndusheho kumva Imana neza ibyo mbivuze ntago mpa nci intege ababifatanya kuko imihamagaro y'abantu iratandukanye n'ukuri cyane amakuru y'ukuntu Elisa yahamagawe Elisa ahamagarwa na Eliya amugeze hamukubise umwitero yaramubagiye ngo nkugize ibiki undati oya mbabarira mfite imasa ndi guhingisha niba bishoboka manze mbibage mbitange babirye inze undate hari cyo nkugize arigendera ariko yabanje guteka yabanje kubaga ibimasa arabitanga amaje kubitanga yitabo iki umuhamagaro Paulo mu muhamagaro yahamagawe yafataga n'igihe akabohimo ariko nimukurikirana murasanga ifatara akomeje guhingisha ibimasa bivuga ko umuntu umwe ashaka guhamagarwa mu muhamagaro we akagira iduka kanakora akagira n'umurimo w'Imana uko ari bukore muri ryavuga butumwa rya hakaba harimo n'amafaranga undi agakora ivuga butumwa agatungwa n'ibyo ku gicaniro ari nta yindi mpamvu kandi nari nje muri Kigali mbizi ko harimo abahanuzi banyamwishakira ndamu barimo gutuburira abantu bakora n'ibindi bintu bitandukanye kuko nagiye mpura nabo kenshi nagiye mbabona nkurikije amashuri Imana yari yarangishije nabwiye ko nabanye n'abavangiwe n'abandi bantu batandukanye nanjye nigeze mpurwa nzinuka ibyanjye no gusenga nsengeye abantu batatu bapfa mbibona bakagwa bamwe mu maboko yanjye kandi Imana yantumye ikambwira ngo n'ubugingo yashakaga ndivumbura rimwe ndavuga ngo sinzongera guteze gute umuntu asenga abantu batatu bagapfu barora ubireba kandi mu gihe gitandukanye icyo gihe ndimo gusenga nibwo umwami Imana yankinnye ikintu ntangi bashije gusobanukirwa turi mu rusengero pasteur wacu aratwirukana korari aratubwira ngo musohoke turambiwe kuririmba kwanyu mugende mujye mwivuga butumwa mujye kurikora mu giturage muganiriza abantu mabwire ivuga butumwa mubabwire iby'imirimo itangaza y'Imana ikora mugende mubazana bo muzajya muririmbira mu baririmbire mwabazanye mfata umwanya na korari turagenda twaje kugera ahantu hari umuntu wari waramugaye ari ikirema tuyinjira muri gahunda yo kuririmba twararirimbye turaririmba tutari twasenga imbaraga ziraza turazumva turamuhagurutsa arahaguruka amaguru yari yanyunyutse asubira kuba mazima
umugabo yaje gusenga hamara ibyumweru bibiri ntigeze akizwa arigendera amaguru akomeza kuba mazima ntiyasubiye mu kugaruka mu rusengero ndongera mbonana bushyashya k'Imana ikiza ariko none mba namenye ko yica bivanga irica kandi kanakiza rero nahuriye n'ibintu byinshi mu ivuga butumwa wari mu mbaza ngo ni iyihe nama nahereza abantu barimo kumva buno buhamya cyane ko uvuze no guhamagara ngo gato ese ubundi ni iki kintu cyakumenyeshe ko ari Imana ari igihe wamagaye wabitubwiye ariko hari abantu iyi minsi ni iki cyababwira ngo bimbamenye kubahamagawe cyangwa bihamagaye kuko ari nabihamagaye dusomere ibyanditswe yego biri mu byakozwe n'intumwa bice 9 usomuhere ku murongo waho wa kabiri usome byakozwe n'intumwa bice 9 murongo wa kabiri byakozwe n'intumwa yakozwe n'intumwa yego ibice byaho 9 umurongo wa kabiri uramanuka rwose ugeze ku murongo nk'uwa 9 amugira hagira cyati amusaba inzandiko zo guha n'abasinagogi istamasiko kugira ngo nabona abantu binzira ya Yesu abagabo cyangwa abagore ababohe abajyane i Yerusalemu akigenda yenda gusohora idamasiko umukigenda yenda gusohora uramutungura uvuye mu ijuru uramugota agwa hasi yumva ijwi rimubaza riti Sawuli Sawuli undenganyiriza iki aramusubiza ati urinde mwami nawe ati ndi Yesu uwo urenganya gatandatu ariko haguruka ujye mu mudugudu uzabwirwa ibyo ukwiriye gukora abagabo bajyanye nawe bahagarara badakoma kuko bumvise iryo jwi badatize batagize umuntu babona Sawuli arabyuka arambuye amaso ntiyagira icyo areba baramurandata bamujyana i Damasiko amarayo gatatu atareba atarya atananywa Mana dufashe kandi tugire neza yego hano nahuje ibijyanye n'umuhamagaro kuko Pawulo yarahamagawe ahamagarwa umuhamagaro wari ufite ingufu mu gihe watabitekerezaga yari afite urugendo rw'aho yigiraga yari afite inzira yari asanzwe agendamo ariko iyo nzira yaje kumuhindukira iyo umuhamagaro mu buryo watatekereza yaga satibazaga ariko bigomba kugenda abantu bari kumwe na Pawulo na Sawuli ntibigeze bamenya ikibazo Sawuli ahuye nacyo mwabona arimo ariviringita hasi afite umugabo urimo kumuviringita noneho nawe akora mu mbaraga z'uko yize ibijyanye n'igisirikare akora mu mategeko yize asanga afashwe n'imbaraga zitandukanye nizo zizarigeze zimufata mu minsi yo kubaho kwe yego agira ibibazo ariko agira muri bya bibazo agira n'ubutwari arabaza ngo urinde mwami nkakwizera hari gihe umuntu agira ibibazo mu rugendo rwe akagira ibibazo mu iduka rye akagira ibibazo mu rugo akagira ibibazo mu busiribateri akagira ibibazo mu bucuruzi afite ariko ntiyibuke kubaza umuntu arimo kurwana nawe yego icyamushaka ushaka iki ukeneye iki kuri njyewe Pawulo hano ngo agira ubutwari arabaza ngo urinde mwami nkakwizera reka mubutse umugabo witwa Petero yasobanukiwe Kristo ntabwo Kristo ushobora kumusobanukirwa kwibwiye ngo agusige ukuri akuvugaho ibintu bikomeye bizakubaho mu gihe kizaza aguhereza imbaraga zitandukanye nizo wari ufite aguha ubushobozi butandukanye n'ubwo wari usanganywe Petero niho yahawe guhinduka ibuye amaje gusobanukirwa abantu bafite ibibazo byo kutamenya Kristo w'Imana ariko rero ngagiye kuvuga aravuga ngo uri Kristo w'Imana agiye kumusubiza ndimo ndavuga Petero Petero aho ngaho avuze iryo jambo Yesu aramwitegeza aramubwira ngo rega unage inyama n'amaraso aribyo bigusobanuriye Imana ishimwe ngahubwo ni data wo mu ijuru Sawuli amenya uw'umukiranya n'uwo barwana mu rugendo rwe amubaza izina rye
Kristo aramwibwira. Amaze kumwibwira mbwa ngo ndi Kristo urenganya. Baza urwana nawe mu kigeragezo cyawe. Baza ishuri urimo kwigaraga hari kuntu tubyibeshya. Buriya nta kigeragezo kiza kidafite icyo gije kugisha umuntu. Kandi ikigeragezo cyose uko gisa nuko cyitwa kigira amatwi. Ikigeragezo kigira ururimi kikanavuga. Kigira n'amaguru. Kigira amaguru kikagenda. Abahanga bakunze kubivuga baravuga ngo ntago gikorwaho gihindura isura. Noneho niba gifite ibigano kikakuganira kikakwegeka ahantu mu nguni kikakwirwa na bukirwa udasetse kikakuganiriza kikagusinziriza ugakanguka urota ufite ibibazo kikakwirwa na kikakwicisha inzara weho wagihamagaye ukakiganiriza ukakibwira ko igihe cyose wabayeho ntacyo kigize kikubwira ukakibwira ngo tuganire unyicare impande tuvugane yego cyagihe wantwaye iki yego ko wagize gutya na gutya na gutya wantwaye ntabwo napfuye wumva ntibasize ndi muzima ntacyo mbaye Paulo ahangahanga arabaza ngo urinde nka kwizera Kristo aramwibwira yamubwiye amagambo atanu ngira ngo mukurikire ijambo rya mbere yaramubwiye ngo haguruka unteje amatwi uhaguruke ijambo rya kabiri yagiye kumubwira aramubwira ngo humuka arahumuka uko yarahumye yutarahaguruka ntushobora guhumuka noneho yutarahumuka rero ntushobora kugenda kandi yutaragenda ntushobora kuzura umwuka wera yamubwiye muri ayo magambo atanu amubwira ngo haguruka humuka uzura umwuka wera genda rengana byari ibintu bitanu aho ngaho Paulo yagombaga kumenya akanabyitwararika akanabigendana iyo wamaze guhaguruka urahumuka iyo wamaze guhumuka uzura umwuka wera utarahumuka ntushobora kuzura umwuka wera reka mbibutse mwibuke Hagari igihe kimwe agihumye atarabona ku ruhande rwe hari amazi ntabwo yari yakamaje kwisobanukirwa kuko muri we hari ishyanga ridagize gutera rikomeye ariko hari ishyanga rikomeye yari afite no kubaho watabonaga ari muri bwa butayu ariko akozwe ku maso arahumuka humuka umenye uwo murwano uwo ari we numara kumusobanukirwa uzura umwuka wera numara kuzura umwuka wera wemere no kurengana kuko databuja waduhamagaye urumo rugamba yaduhamagariye n'iyi nzira yaduhamagariye kunyuramo niwe wayibanjemo twebwe tuza tumukurikiye mu ivuga butumwa rero mu muhamagaro harimo ibibazo niwe yemeza kubijyamo ari umunyenga birakugoye buri cyiciro cyose urimo ufite ibikugerageza kandi kibi kugerageza no kugira ngo bikwigishe gukura no gutera imbere mu buryo bw'umwuka kandi ijambo ry'Imana rimbwira n'amagambo akomeye ngo twahamagariwe kwezwa ntabwo ari ukwanduzwa noneho ikindi turashushanywa n'ishusho ya Kristo dufite igicu cy'abahamanya n'abadutwikiriye nk'uko twavuze turimo kubivuga rero nagize urugamba rwinshi mu ivuga butumwa naguhereza inama mu buzima naciyemo nabaye umusore ndebe uko abasore bageragezwa nzabivuga nabaye umugabo ndebe ukuntu kuba umugabo ari ikibazo binagoye cyane ari ubundi buzima nabwo bwirinda ishuri nagiye mu ivuga butumwa ndebe ukuntu kuba umuvuga butumwa ari ibintu bitoroshye nabaye umuririmbyi ndebe ukuntu kuba umuririmbyi nabyo bitoroshye nabyo ngo n'ubu nzaba aririmbira ndi umuhanzi ibyo nabyo birahari ndabibitse Imana ibahereze umugisha rero komera urucyo guhamagara umubaze ngo urinde kubera iki mpura n'ibi bintu urinde niyihe mpamvu ibi birimo kungora urinde nkwiriye gukora ikintu nakwibwire aguhumura amaso aguha imbaraga guhagurukiye narangiza akwereke n'icyo ugomba gukora guhe n'icyerekezo cy'urugendo rwawe Imana iguhereza umugisha kandi igushyigikire okay pasti murakoze cyane ndanyuzwe kandi utanze umwanzuro mwiza wo kumenya umuntu umuhamagaro wa mbere kugira ngo awumenye agomba no gusenga akanabaza umuhamagara arinde kugira ngo abone igisubizo murakoze Imana ibahe umugisha cyane ko muzanagaruka gutambutsa ubundi butumwa bugiye butandukanye wanyemerera ugatangana nimero ya telefone ku muntu akivuza kukuvugisha nyuma yaho ukasengera abantu bari muhamagara kugira ngo Imana ibakomeze telefone zacu ziri kuri WhatsApp ni 078 344 7204 ndazibasubiramo 078 344 7204 tutarasoza ndashaka kugufasha kugusengera kugira ngo nawe wongere wiyumvemo imbaraga z'umuhamagaro wumve imbaraga z'ububyutse muri wowe turi mu gihe abantu benshi barimo kwirengagiza ko ari igihe cy'ububyutse iki ngiki ni igihe cy'ububyutse kandi ukwiriye imbaraga z'umutima zigufasha gukora aho abandi bantu batari badanyeri bari bafite imbaraga z'umutima zabafashije gukora mu gihe cy'imyaka 70 batayifite urusengero basengeramo badafite ahandi hantu bafatikanya n'abandi gusenga ariko bari bambaye imbaraga zibafasha gukomera mu gihe kidasanzwe
rero ndashaka kugufasha gusenga kugira ngo Imana igushyigikire kandi umwuka wera akomeze kuba mwinshi kuri wowe. Mushake umwuka wera mwinshi muri kino gihe. Icyo nicyo nasoza mvuga ngo dushake umwuka wera mwinshi mu muhamagaro, dushake umwuka wera mwinshi mu banyamasengesho, dushake umwuka wera mwinshi kuri buri muntu kugira ngo ube mwinshi cyane, kuko iyo ubaye mukeya tugira ibibazo. Umwuka yari mukeya no mu buzima bisanzwe no mu mubiri bisanzwe umuntu agira ikibazo. Rero dukwiriye umwuka wera mwinshi, kuko iyo umwuka ubaye mukeya biba ari ibindi bibazo. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu turasenze kuko uyu munsi ukunze ko twumva ubutumwa abantu bose bateze amatwi cyangwa se batanze umwanya ngo babwumve. Amahoro yawe n'abaganze kandi abakozwe ku mutima bafite ibibazo byo kwiganyira mu bibazo barimo n'intambara barimo, nyiri urugendo niko waruteguye turagushimye. Bashyigikire baganze, barengere mu rugendo rwabo, bandika imbaraga ubaha amavuta. Murembye niko yaririmbye aravuga ngo mpa amavuta mbone kwaka birinde buca. Baha amavuta mu bibagoye, baha amavuta bisobanukirwe, baha amavuta mu rugendo rwabo, baha amavuta babone uko bambara imbaraga kandi bahagare badatsinze mu minsi nk'iyi ngiyi. Urakoze ngakomeza kudushyigikira, uganza abantu bawe kandi ukomeze kubashyigikira, urengera abantu bawe cyane cyane abageragezwa n'abafite intambara n'amakuba n'ibibazo n'ibyago n'ibindi bigaragara nk'ibibagoye. Kandi umwuka wera akomeze kubaba hafi, umwuka wera akomeze kubigisha, umwuka wera akomeze kubaganiriza. Ni mu izina rya Yesu Kristo watambwe. Amen.